Ntugururire inyange. Musa n'inyange aza kunsura, yaje wese yisukuye, urusogo rw'umuteto w'ubuto rukimutemba amatama yombi, uko atambutse agatengerana. Yanze ya manywa rwahangu, ngo ejo uruhayi rw'iryo zuba rutamuzigura utagahwera, dore kari agati kagitoha, imirase ihungira akagahonga. Narategereje nca uwo mutaga, ntabwo nateshutse na gatoya, umutima uterekeye iribori. Ni ikirenga wazaramba, ntiwarambirwa kumureba, niyo urengeje icyumweru uba ukimurangamiye umurata. Ubwo agira ibyuzo by'ubudatuza, bikaba ibyuzuzo by'uburanga, iyo amwihangiye yamuhaye. Njye nararebaga ndunguruka, nkamuririmba nkarindagira, mu nzu hose boshye uzonzwe n'inzozi nyinshi z'urujijisho. Inzu yari yenze kwijima gato, reba umunsi ukondakonda, ukuba kibera inkwi yegeranya, imirase mu ijuru ry'umujijima, igasura usumba insomye amahembe. Yoga mu nzu ihagira inyanja, nayo ngo isanganiye iyo nyange, yatambukaga ateraguza, agana aho ntereye mutegereje. Agikoze intambwe imwe mu muryango, umutima utangira kuvumera, nkuvugutira umurya w'inanga. Inama twembi turayihuza, njya kumusanga ntigira abana, ati ngira abawe turere twembi. Ineza itashye umutima wanjye, utera weruye uti ndashimye, dushira icyusa bishyira kera, tuvuga icyarimwe ko bukeye, nubwo umunsi uzira ikemange, wakenderaga tuwureba. Imirase y'imirenganazuba ubwo imwitereka wo mu ruhanga, Imana yunamuye nk'uruhamo, imaze kumwuzuraho uruhande, ati icyo mutereze ku ruhimbi, witse imivugo umuhimbaye. Njya kumuhimba ndamuharamba, muharira iminwe ndayimuharaga, nterurira umutwe ndera igituza, ncutsa ibyano ngarura mu nda, ntemba ku matako n'imirundi, ngwa ku kirenge nkimuririmba. Umurerwa nsanze atagira ikirega, ahubwo abengerana nk'ikirezi, ntizina nkwisuriye ikirenga. Twarambanye mu ruhando, tugumya kwiharira urwo ruhuge, rwa ruhuri rw'indeberezi, turoroheza ruguma hirya, umutima utera nk'utakiriho, kuko watururutswe ugatuza. Tumaze kwitsa ikiganiro, ijosi rigondana umugwi mwiza, rigwa ku rutugu ntikagwire. Yanshyize umutima ku gituza, sinashanye ndora icyo gitego, nsanga amaso ateretse inkesha, akina ibinyonga by'urunyenyeri. Maze gushima iyo nshara yanjye, ntiseka ndebe uko undenze umucyo, maze ducyaha ijoro nyamwinshi, tukifubitse umunezero. Umubiri wose wiyongera ishya, rwa ruhanga rw'uruhehemure rugumya kogeza urwo ruhanika. Umusatsi uyumbuje nk'umusereko uva ku ruhanga uhunda ibitugu, agize ngo atange ntireke utembe. Naho ubwo rya josi ry'umutarati uko yakariteretse ngo andangamire, agasa n'aya nkuba ya sine ikoreye ishaka kuvuna sambwe. Njya kumusezeraho musekera, ansubiza asanga urwo rwererane, dusa n'abibagiwe iby'ijambo ngo kujijuka ni ugutuza, si ugutondekanya amahomvu, si ugucika uruhondogo. Burya guceceka si ubucucu, ni ugucengerwa n'ibyo uzi, maze ugacurika imbere ugatuza, ugatana usanga irikuri mu nda, kubikura ubuhoro bwawe. Naramubwiye nticurika ingohe, ngo azicurure ntizane ibyano, dore ibyo byiza byagusabye. Ati ijuru ryanjye ijoro ni ryinshi, ntereka ryire rishyire kera, ndabona ryose ryizihiye ishya. Uwarisubiza na gatanu, ntago naganya amanywa cyane, kandi mbikiriye inyenyeri isumbya izuba kwaka inzora. Yarahagurutse arinanura, inyeri zicika inyinya aracira, ati mvumye uzajya kuvuga nabi. Agarutse hino atega nk'inyambo, atumenye inyange ibyina umutaho. Sinamutinza mugwa mu byano, tumara umwanya tuvunya ihobe, ingohe zireka indoro irahonga, ijosi ararigondeka ati uragwire. Uyu ni umuvugo nugururiye inyange, wahimbwe na Sipiriyani Rugamba. Njye wabagezagaho ni Abizeranye Germaine. Mwibuke gukora subscribe niba utarayikora. Murakoze.